abakiranutsi ngo baratatse uwiteka arabagumva abakize ibyago byabo byose uyu munsi wa none wari ufite agahinda wari uri mu bibazo wari uri mu bigeragezo wowe watatse uwiteka arakumvishe wowe wari uri gusenga uwiteka aragutabaye wowe wari ukennye uwiteka aragukenuye wowe wari uri mu ntambara uwiteka gukije intambara wowe batukaga uwiteka gukuyeho ibitutsi wowe wari usenye uwiteka arakubakiye kuko uri umukiranutsi waratatse uwiteka aragutabaye agukuye mu bibazo ngo ari kumunyabyaha uwanze kumvira imana ngo uwiteka mukuye mwise ararimbutse nta bugingo afite nshatse kuvuga ko wowe rero wari uri mu byaha ngwino nsanga umwami yesu kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho nsanga umwami yesu kugira ngo nzabone ubugingo buhoraho Yesu Kristo ashimwe nitwa niba munore Jeannette ndi mu pasiteri ibayitore bita Gibeon Christian Church aba mfite channel yitwa Gibeon Christian TV aba ndi umunyamasengesho niko kazi kanjye nkora Yesu Kristo ashimwe abakunzi ba Gibeon Christian TV abari mu mahanga hirya no hino barashuje abari mu Bubiligi abari muri Autriche abari muri Amerika muri Canada by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda mwese aho muri ndabashuje mu izina rya Yesu hari umukunzi wanjye yaramaze imisa arwaye ari mu bitaro ariko nawe ndagushuhuje nzi yuko Imana iri kumwe nawe kandi yagukijije Yesu Kristo aguha umugisha uri aho mu Bubiligi Imana iri kumwe nawe kandi iragukunda cyonzi ko wakize kandi uzarama haleluya ndashima Imana ko Imana yabanye natwe muri ibi bihe bikomeye bihe bya COVID ariko Imana yagiye ibana natwe Imana ihabwa icyubahiro namwe munteze amatwi nubwo iki cyorezo gikomeye ariko nzi neza ko Imana izakidukiza muhumure aho muri hose gusa mujye mukora ibintu byiza mwumvire ababayobora mwumvire abayobozi banyu cyane iyo wumviye umuyobozi uba wumviye Imana mu kazi ingamba mukora mwambaye agapfukamunwa mukaraba na sanitizer ni byiza cyane kuko ni byiza araho bizatugeza Yesu ashimwe kumvira biruta ibitambo kumvira ni byiza Imana iduhana umugisha kuko COVID yasaze ariko nubwo ari icyorezo kibi tuzakirwanya dusenga kandi Imana izakidukiza Imana iduhana umugisha hanyuma tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 34 ku murongo wa 12 ariko mbere yuko tuganira kuri iryo jambo rika tubanze dusenge Mana yacu Mana nziza Mana ikomeye turagushimiye turaguhimbaje mwami ko wabanye natwe ukaturinda hari benshi bahuye n'ibibazo ariko twe turi bazima Mana nyiringa dusengeye ubwoko bwawe bututeze amatwi kugira ngo uru rukubane nabo iri jambo mwami rigiye gutambuka mwami rigiraho ribakura rigiraho ribageza abatarakijijwe ribagire ribakize abafite intimba n'agahinda ribakure mu bwigunge mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ugirira neza buri wese uteze amatwi iki kiganiro abari mu Rwanda abari mu bihugu bitandukanye uwiteka Imana bamwe ubakure mu byaha abandi ubaha agakiza abakijijwe ubahe mwami kongera kubaho neza gutera imbere Mana bakazabona iherezo ryiza urakoze mwami uri kubane natwe utwiyereke kandi utwigaragarize imbaraga zawe zibe muri twebwe natwe tube muri wowe twasenze Imana abarwayi ngo bakize mu izina rya Yesu abafite ibigeragezo bikureho mu izina rya Yesu Kristo by'umwihariko bari mu bitaro mwami ugereyo kuko aho wageze indwara zirakira aho wageze ibigeragezo birahava mu izina rya Yesu urakoze mwami duteze amatwi kugira ngo twumve icyo ubwira amatorero ni mu izina rya Yesu Kristo byambaje amen reka dusome ijambo ry'Imana riravuga ngo ijambo ry'Imana nakunze cyane nigeze ryigishaho ariko sinanyurwa n'uburyo mbyigishijeho kuko ni ijambo ry'ubugingo ni ijambo rikura abantu mu byaha ni ijambo rikura abantu mu kurimbuka ribajyana mu bugingo buhoraho Yesu ashimwe hanyuma reka turisome riri muri Zaburi ya 34 murongo wa 12 haravuga ngo bana bato nimuze munyumve ndabigisha kubaha Uwiteka ninde ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza ujye ubuza ururimi rwawe rutavuga ikibi
iminwa yawe itavuga itavuga iby'uburiganya. Yesu ashimwe. Bana bato nimuze tujina ubundi umwana mutoya yo ubundi umuvyeyi yaratwita agatwita ukwezi kumwabiri bikagera mu mezi 9 ukwezi kwa 9 niko abyara mu mwana yumaze kubyara umwana umuhibere yumaze kumuhibere uko amezi agenda yicuma bigeraho atangira kunywa mata ya akageraho noneho atangira kurya ibyo kurya bamutangiza sererake kugira ngo abashe kurya atazicwa n'inzara kuko amashereka abaya ntabwo bakimuhaza. Yesu ashimwe. Niko n'umuntu ukijijwe uwo munsi ameze. Amen. Abavutse ameze nk'umwana mutoya ukiva mu nda ya nyina. Yesu ashimwe. Uwo mwana aramizwa mata bishatse kuvuga ko nimba wakira umwami Yesu nk'umukiza wawe akakubera ubuturo mu bugingo bwawe uba wabaye umwana muto uba wabaye umwana wa wundi baterura bakahibereba baba bakambika pamperisi ariko ukugenda ukura ugenda uzamuka nibwo tangira kurya ibyo kurya twebwe tugereranywa rero nk'abana bato cyane cyane abakijijwe bakakira umwami Yesu bagereranywa nk'abana bato ubundi umwana mutoya ntabwo yabasha kubwira umuntu na abameze nk'umumarayika umuntu wakijijwe rero nawe yakira umwami Yesu nk'umukiza we aba yabaye abaya mbese aba yakijijwe nta cyaha kiba kimurangamo abakiranutse. Yesu ashimwe. Ubwiza bw'Imana buba buri muri we igitinyiro cy'Imana kiba kimugose ubwami bw'Imana buba bwamanukiye muri we ubwiza bw'Imana bukaba muri we akumva guwe neza. Yesu ashimwe. Uyu muntu rero uyu muntu wakiriye umwami Yesu Imana itangiza imutangiza kumuramiza mata bishatse kuvuga iki icyo akeneye cyose aragihabwa byaba ari ibyo kurya yabibuze yasavye Imana irabimu kuko ni umwana uri gusaba se iyo mwana ari gusaba se iyo isafite ikintu ntabwo yakimwima shuti zanjye bavandimwe banyamasengesho bavuga butumwa bakozi b'Imana aho muri iyo umuntu asabye Imana kuko isewo papa wawe ni Imana kandi iyo wasabye Imana ntabwo ibasha kukwima bimwe wayisabye. Haleluya. Iruruka ikabana nawe ikagendana nawe igakorana nawe igaguhindurira amateka y'ubuzima imirimo n'ibitangaza bikatangira gukoreka. Yesu Kristo ashimwe. Noneho Imana ikatangira kuguha bya bindi yaguteganyirije. Yesu Kristo ashimwe. Uwo mwana rero mutoya uwo mwana ugitaguza icyo asabye rero aragihabwa. Bibiliya iratubwiye ngo iki nenda ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo adapfa. Amen. Bibiliya yatubwiye ngo nenda ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza. Nenda ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza. Ninde uwo muntu uko ushaka ubugingo ni wa muntu nyine ugomba gukizwa akava mu byaha agakurikira Imana Imana ikazamuha ubugingo buhoraho. Ninde ushaka ubugingo ese waba urimo ushaka ubugingo mwebwe muri kunyumva abari hirya no hino mu mahanga abari mu Rwanda ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza uwarahiriwe mu nzira ze zose uwazabona iherezo ryiza uwazarama uwo nguwo Imana iramukunda uwo nguwo Imana imufite umugambi uwo ngo Imana ntizamurekura kuko uwo muntu arahiriwe ariko uwanze kumvira Imana ararimbuka akabura ubugingo nta bugingo afite ariko uwemera akuba Imana akagendana n'Imana yicishije bugufi azabona ubugingo buhoraho. Uwo ni wa mwana mutoya rero kuko uwo mwana mutoya icyo asabye cyose aragihabwa. Yasabye imodoka arayibona yasabye amafaranga arayabona yasabye ubutunzi arabubona yasabye kurama ararama mbese nta kintu na kimwe ashobora kubura. Uwo ni umuntu Imana yishimira. Haleluya. Ku manywa na nijoro uwo muntu Imana iramwemera. Amen. Ujya ubuza ururimi rwanyu urwawe utavuga ikibi n'iminwa yawe itavuga iby'uburiganya. Ujya ubuza ururimi ubundi ururimi ni inyama yoroshye ni inyama ntoya ari
ariko reka mbabwire iyi tangi yo iyo ururimi rutangiye kuvuga rworeka isi iyo umuntu yakuvuze urababara iyo umuntu yagututse urababara iyo umuntu yakukoreye yakurwanyije urababara ururimi rero ni inyama ntoya ariko reka mbabwire yoreka isi ariko iyo umenya gucunga ururimi rwawe ibikugeza ahantu uratunga ugatunganirwa ubona umugisha urazamurwa utera imbere uhabwa icyubahiro n'Imana ubona mbese ntacyubura ibintu byose ubu bifite kuko muri wowe haba harimo ubugingo haleluya ngo kandi ujye ubusa n'iminwa yawe itavuga ikibi ururimi rwawe rutavuga ikibi n'iminwa yawe itavuga ikibi ururimi rwawe rudakora ikibi ururimi rwawe rutavuga amagambo akomeretsa abagenzi bawe ururimi rwawe rutavuga amagambo akomeretsa imbaga ururimi rwawe rujye rusohokamo ikintu cyiza kiryohera amatwi iyo ururimi rusohotsemo ikintu kiryohera amatwi haleluya ururimi ruragukiza ururimi rurakwicisha kandi ururimi ruragukiza iyo rero ururimi rwawe urukoresheje neza hari ahantu ubasha kugera nyamukuru Imana iduhana umugisha ujye ubuza ururimi rwawe rutavuga ikibi n'iminwa yawe itavuga iby'uburiganya bishatse kuvuga iki iminwa yawe kuvuga iby'uburiganya ni nk'uko ushobora kugenda ugasanga mugenzi wawe afite igikapu cyiza warangiza ukakimunyanganya buriya iyo ukimunyanganyije uba ubaye umuriganya imbere y'Imana cyangwa ukariganya mugenzi wawe amafaranga cyangwa ukamuriganya isambu cyangwa ukamuriganya buri cyo hari ibyo ushobora kuriganya umuntu Imana ubwayo ikababara iri mu ijuru bigatuma ikwibazaho ujye ubuzuru ururimi rwawe rutariganya kuko mukuriganya niko kurimbuka niko kubura ubugingo ariko ya wemeye Imana utwaye guhaya akaba ari twujya ugera ku cyo ushaka haleluya ubu ndeka mbabwire umwana ufite ubwenge yemera icyo samwigisha ariko umukobanye ntiyemera guhanwa reka mbabwire mwemere ibyo samwigisha ari we Yesu Kristo nubyemera uzagera aho utakakwiye kugera uzagera ku bwami bwo mu ijuru uzabona ihirwe uzazamuka uzatera imbere ntacyo uzabura kuko ubwiza bw'Imana bukuriho Yesu ashimwe Bibiliya iravuga ngo va mu byaha ujye ukora ibyiza ujye ushaka amahoro uyakurikire va mu byaha ujye ukora ibyiza nshuti yanjye udukurikiranye bavandimwe nshuti z'umusaraba ngo tuve mu byaha dukore ibyiza va mu byaha ubundi Imana ishaka ko tuva mu byaha ubundi Imana ishaka ko dukora ibyo yemera ibyo ishaka nukora ibyo ishaka nayo izaguha ibyo ushaka Yesu ashimwe va mu byaha ujye ukora ibyiza ubundi kuva mu byaha ni iki nuko ni urugero wabeshyaga ariko uyu munsi uretse kubeshya ahubwo ugiye gufasha abakene wariganyaga ariko uyu munsi urabiretse ugiye kubakira umukene inzu uyu munsi warwanaga wabiretse haleluya ugiye gukura abantu mu bibazo bari barimo ahubwo ibyo ni byo byiza ngo ujye uvuga ibintu byiza ujye ukora ibyiza gusa mu gukora ibyiza no mu kuvuga ibyiza binezeza Imana haleluya nezeza Imana muri iki gihe nezeza Imana kugira ngo tuzabone gakondo y'ubwami bwo mu ijuru ngo ujye ushaka amahoro uyakurikire kugira ngo uyashyikire ujye ushaka amahoro uyakurikire muri iyi minsi reka mbabaza uri gushaka amahoro ninde muntu ushaka amahoro muri iyi minsi akayakurikira mpaka yagezeho nta muntu muri iki gihe uri gushaka amahoro ntawe mbona ariko Bibiliya iratubwiye ngo shaka amahoro uyakurikire gushaka amahoro ni iki ni ugushaka Imana iyo ushatse Imana ikaba muri wowe nawe ukaba muri yo uba ufite amahoro ayo mahoro urayagumana haleluya ayo mahoro iyo uyafite urugo rwawe ruba ruyafite ayo reka mbabwire uyu munsi wa none ndabatangariza ko amahoro atashye iwawe kuko wizeye Yesu Kristo amahoro atashye iwawe kuko wihannye icyaha amahoro atashye iwawe ukimara kwatura byonyine amahoro atashye iwawe ukimara kuvuga ngo Yesu Kristo ni umwami n'umukiza mu mutima wawe amahoro atashye iwawe reka nkubwire uyu munsi wa none amahoro atashye iwawe amahoro atashye mu muryango umuryango wawe wari wasenyutse umugore n'umugabo bari batanye ariko uyu munsi wa none amahoro atashye iwanyu mugiye
kongera gukundana mugiye kongera kubana mugiye kugendana neza uyu munsi wa none wibuke ngo amahoro atashi wawe amahoro atashi wanje haleluya shaka amahoro uzaye uyashikire nutayashaka birakureba ariko hara ari bibiri tubwiye biratubwiye ngo shaka amahoro numara kuyashaka urayageraho urayabona amahoro nibwo buzima amahoro nibwo bugingo amahoro ni Yesu Kristo yushatse Yesu Kristo akaba muri wowe nawe ugatura muri we ukagendera muri we nawe akagendera muri we ubufite amahoro haleluya haleluya abankurikiye haleluya aya mahoro rero nyuyakire aya mahoro ababyeyi niba yakire aya mahoro abagabo niba yakire aya mahoro abasore niba yakire aya mahoro abana bato niba yakire aya mahoro imiryango ni yakire haleluya imiryango yashwanaga uyu munsi wa none aya mahoro yinjiye mu miryango bagiye kongera gusubirana baba amahoro aya mahoro yari yarabuze uyu munsi imana irayagaruye iwanyu nimwongere guhagarika imitima nimwongere gucika intege imana izanye amahoro Yesu Kristo ashimwe 16 yavuga ngo amaso y'Uwiteka ari kubakiranutse n'amatwi ye ari ku gutaka kwabo amaso y'Uwiteka ari kubakiranutse n'amatwi ye ari ku gutaka kwabo ubundi umukiranutsi wari yatatse gusa agahamagara Uwiteka aramwitaba haleluya yitatse gusa ugahamagara imana irakwitaba kandi rekambwiye iyo ubwiye imana icyo yibwira gikora ntabwo imana yigeze gukoza isoni wayitagiye yewe wavuye mu byaha ugatakira imana wavuye mu bibi ugatakira imana ntabwo imana yigeze kureka ntabwo imana yigeze gukoza isoni nta nubwo izagukoza isoni nta nubwo izakureka nta nubwo izakwanga ahubwo imana iragukunda kuko uri umukiranutsi wayo ese turebe hano mu rwanda muri mu rwanda haba harimo abakiranutsi batanu kugira ngo imana idutabare ese mu bubiligi haba harimo abakiranutsi 20 kugira ngo imana idutabare muri canada haba harimo abakiranutsi 5 kugira ngo imana idutabare mu bihugu byose ese mwaba muri gukiranuka kw'imana haleluya yururutse gutabara abakiranutsi reka babwire imana ije gutabara abakiranutsi haleluya abayumviye abagendanye nayo abitwaye neza abo ni imana ije gutabara abavuze iby'ukuri abatabesha abataryarya abadatwara iby'abandi abatesikoruka abo ni imana ije kugira gute gutabara ngo ubukiranutsi arataka Uwiteka akamwumva akamukiza ibyago akamukiza intambara akamukiza ibigeragezo Uwiteka iyo watatse arakumva kandi akamubwire kuva wataka uri umukiranutsi abwo imana yigeze kureka yarakumvishe reka mbabwire imana irabumvishe imana irabibutse imana irabatabaye imana ibahindura icyerekezo cy'ubuzima imana ibahaye amahoro imana ibahaye umutekano imana ibicazanye n'ibikomangoma imana ikinguye imiryango yari ikinze reka mbabwire Uwiteka ari kumwe namwe arabatabaye Yesu ashimwe 17 yavuga ngo igitsura cy'Uwiteka kiri kubakora ibyaha kugira ngo abamareho kwibukwa kwabo mu isi abamare igitsura cy'Uwiteka kiri kubakora ibyaha kugira ngo abamareho kwibukwa kwabo mu isi amareho kwibuka kwabo mu isi abanyabyaha bose aho bari aho bicaye Uwiteka Imana ari kubareba nimba batihanye ngo aje kubahana ngo abakure ku isi ngo abamareho haleluya ariko bibiri yivuze ngo iki ngo igitsure cy'Uwiteka kiri kubakora ibyaha amen kugira ngo abamareho kwibukwa babo mu isi abakiranutsi baratatse Uwiteka arabumva abakiza makuba n'ibyago byabo byose haleluya abakiranutsi ngo baratatse Uwiteka arababumva abakiza ibyago byabo byose uyu munsi wa none wari ufite agahinda wari uri mu bibazo wari uri mu bigeragezo wowe watatse Uwiteka arakumvishe wowe wari uri gusenga Uwiteka aragutabaye wowe wari ukennye Uwiteka aragukenuye wowe wari uri mu ntambara Uwiteka agukije intambara wowe batukaga Uwiteka agukuyeho ibitutsi ngo wowe wari usenye Uwiteka arakubakiye kuko uri umukiranutsi waratatse Uwiteka aragutabaye agukuye mu bibazo ngo ari kumunyabyaha uwanze kumvira imana ngo Uwiteka mukuye mu isi ararimbutse nta bugingo afite nshatse kuvuga ko wowe rero wari uri mu byaha ngwino nsanga umwami Yesu kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho nsanga umwami Yesu kugira ngo nzabone ubugingo buhoraho Uwiteka ateze amaboko kugira ngo yakire buri muntu wese umugannye kugira ngo uzabone ibyiza reka mbabwire umukiranutsi w'Uwiteka ararinzwe ntazapfa azarama atekereza abantu imirimo Uwiteka yagiye akora haleluya
ngo bakira abakiranutsi baratatse uwiteka arabumva abakiza amakuba n'ibyago byabo byose uwiteka abahafi yaba uwiteka abahafi yabafite imitima imenetse kandi akiza abafite imitima ishenjaguwe amen uwiteka abahafi yabafite imitima imenetse ubundi kumeneka niki yuri umuntu w'Imana ukaba wakoze icyaha urihuta ukajya kwiyeza yumaze kwiyeza uwiteka aramanuka akakweza akagukuraho ibyaha akagukuraho ibicumuro haleluya yamaze kubigukuraho uhita ugira umutima umenetse ukumva wamenekeye Imana ukumva nta kintu utakora ukumva bakubwira ngo ujye kubakira umuntu ukamwubakira ugakura abana mu muhanda ugakura yewe nta muntu utagirira neza kuko umutima wawe umenetse umutima wawe ngo umeze nk'umwana mutoya w'uruhinja amen haleluya bibiliya iravuga ngo umukiranutsi yaratatse uwiteka aramwumva amukiza ibyago bye haleluya ngo kandi umukiranutsi w'Imana ngo umutima we uba woroshye umenetse undi umuntu umutima umenetse nuko aba yubaha Imana nuko abagendana n'Imana nuko abakorana n'Imana nuko ubwiza bw'Imana bumanukira muri we nuko igitinyiro cy'Imana kimanukira muri we haleluya ndabakangurira kwezwa no gukiranuka namwe mwejejwe mwakiranutse mukongera mukaba imbere y'Imana mugahamagara Imana ikabasukira amavuta ubwiza bw'Imana ukababaho yewe mukiranutsi we uwa aho wabuli hose wabuli mu mahanga wabuli mu Rwanda wibuke ngo uwiteka arakuzi uwiteka aragukunda uwiteka gufiteho umugambi uwiteka ntazagukoza isoni uwiteka ntazakurekura ntabwo uzamwara uwiteka aragukunda ahubwo aje guhindura amateka y'ubuzima bwawe aje kugukiza indwara urwaye yewe mukiranutsi w'Imana ahuru urarinzwe nta kizagukoraho ntabwo uzapfa uzarama urarinzwe haleluya uri mu bwisho bw'Uwiteka uwiteka araguhishe haleluya icyago naho cyatera uwiteka azakigukuraho kuko aguhishe aguhishe mu mababa ye uwiteka yahishe umuntu abamuhishe Yesu Kristo ashimwe ngo kandi akiza abafite imitima imenetse ngo akiza abafite imitima ishenjaguwe wowe wari ufite umutima ushenjaguwe wowe wari ubabaye wowe wari ucitse intege wowe wumvaga ko byarangiye wowe wumvaga ko nta wagutabara wakire imbabazi z'Imana wakire ubwiza bw'Imana muri wowe Uwiteka yirutse kubana nawe no kugendana nawe noneho reka tujye hepfo ngo amakuba ni 20 ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose arinda amagufa ye yose nta na rimwe rivunitse amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose ubundi umukiranutsi w'Imana wari ahura n'intambara ahura n'ibigeragezo yewe satana amugenda satani ntabwo ahwema kumurwanya ariko Uwiteka ngo amukiza muri byose ngo arinda amagufa ye ngo hatagira irivunika akarinda intambwe ze ngo zitagwa mu rwobo uwo ni umukiranutsi Imana igize gute yishimira ndagukangurira kuba muri bare bakiranutsi Imana yishimira ndakubwira ngo ba muri bare bakiranutsi Imana yishimira gendana n'Imana icishe bugufi wubahe Imana Imana izagutabara ntabwo Imana yigeze kureka Yesu ashimwe ngo ibyaha bizicisha umunyabyaha abanga umukiranutsi bazacigwaho iteka ngo ibyaha bizicisha umunyabyaha reka mbabwire inshuti zanjye mwaretse gukora ibyaha mukiga gukora neza mwaretse kuba mukubaha Imana mukareka kugendana n'ibigezwe Yesu ashimwe Imana ikaba muri mwebwe namwe mukaba muri mwe muri mwe kuko nuba muri Imana n'Imana ikaba muri wowe nta kintu na kimwe uzabura ibintu byose Imana izabiguha nta na kimwe uzabura amen ngo abanga umukiranutsi bazacirwaho iteka umuntu wese wanga umuntu ukiranuka ngo azacirwaho iteka reka mbabwire mukunde abana b'Imana mukunde abakozi b'Imana mukunde inshuti z'Imana mbese mukundane nk'abana b'Imana muri iki gihe urukundo rwarakonje ariko icyo mbakangurira ndabakangurira kugira ngo mukizwe abatarakizwa abakijijwe namwe mugendane n'Imana mwicishije bugufi kugira ngo muzabone ubugingo buhoraho kandi abatarakizwa namwe ni nka kwa kundi bavuga ngo mukande subscribe nika mabwire nika kwa kundi bavuga ngo mukande subscribe namwe rero hari buto
buto mugomba gukandaho kugira ngo Imana ibemere kugira ngo muyikandeho rero nuko mureke icyaha n'iki sana cyo mukakira umwami Yesu mu mutima wanyu akababera ubuturo mu bugingo bwanyu mukazabona ubugingo buhoraho umeze gutyo azahabwa ubugingo buhoraho azagendana n'Imana azagerwaho nibibi uwiteka Imana aramuzi uwiteka 23 aravuga ngo uwiteka acungura ubugingo bw'abagara gube nawo muba nawo muba muhungiraho uzacirwa uwiteka uwiteka acungura ubugingo bw'aba muhungiye ishatse kuvuga ko umuntu yahungiye ku Mana Imana imugirira neza Imana iramutabara Imana iramwiyereka Imana imfungura imiryango Imana iramuzamura Imana imwicazanya n'ibikomangoma ntabwo azakorwa n'isoni ntabwo muba muhungiyeho na wamuhungiyeho numwe uzacibwa witeka bishatse kuvuga ko umuntu wese wahungiye ku Mana afite ubugingo umuntu wese wahungiye ku Mana ntabwo azakorwa n'isoni ntabwo azamwara ntabwo azasonza ntabwo azagirwaho n'ibibi Imana iramukunda Imana yamwanditse mu gitabo cy'ubugingo reka nkubwire nawe utariyandikisha uyu munsi niwe yandikishe mu gitabo cy'ubugingo ni nka kwa kundi bavuga ngo kanda subscribe iyandikishe mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho niwe yandikisha mu gitabo cy'ubugingo bizatuma ubona ubugingo buhoraho bituma n'ibyisi ubibona reka iyo wasenze Imana ntabwo ubura amafaranga iyo wasenze Imana ntabwo ukorwa n'isoni iyo wasenze Imana ntabwo ubura ibyo kurya iyo wasenze Imana indwara zirahunga iyo wasenze Imana Imana iruka ikabana nawe ikaba muri wowe imbere nawe ukaba muri yo ukagendana nayo nayo ikagendana nawe kuri 33 aravuga ngo uwiteka burana n'abamburanya rwanda n'abandwanya amen uwiteka burana n'abamburanya rwana n'abandwanya satani uri kungenza umugenzi satani uri kumbuza amahoro umubuza amahoro abandwanyu barwanye abambuza amahoro bambuza amahoro ushatse kuvuga ko reka nkubwire shuti yanjye wowe unteze amatwi Imana ije kugutabara no guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwawe kandi ije kugutabara ije kurwana n'abakurwanya ije kukuvugira aho utabasha kwivugira burya Imana igivuga haleluya Imana igivuga Imana igitabara Imana igikuraho umuntu igisuzuguriro Imana kuri umuntu kucyavuga mwicazanya n'ibikomangoma Imana igivuga Imana iyo yavuze abantu barabimenya Imana iyo yavuze inshuti zirabimenya Imana iyo yavuze haleluya imiryango yawe irabimenya aho utuye barabimenya ko Imana yavuze reka nkubwire Imana ije kukugenderera ariko muri uku uko kugenderera nawe kiranuka ku gato no ku kanini kugira ngo uzabone iherezo ryiza Mana turagushimiye kandi turaguhimbaje umugisha buri wese wumvishije ijambo ntireca mu gutwi ngo rihingukire mukundi ubahe mwami Imana kuzabona ubugingo buhoraho ndabasengeye batarakizwa ubahagakiza abakijijwe mwami ubongeremo imbaraga ubongeremo impomezi kuko n'abakiranutsi bawushimira umukiranutsi aho ari umurindi ukuboko kwawe kwiza umukiranutsi aho ari umurindi umuhagarareho umwiteho umurwanirire intambara mubere maso mubere ku rugamba satani wahagurutse kumurwanya umukubite mwami umwigizeyo kugira ngo umukiranutsi agumaguwe neza urakoze kubyumvishe mwami kandi abaye buri wese uteza amatwi iki kiganiro mwami mugirire neza abarwayi bakize abari mu bibazo bagire neza abari mu nzu simbohe baburanire batsindire mwami afite intimba n'agahinda uzibakuremo urakoze kumvise gusenga kwanjye Mana kandi kuje gutabara buri wese wumva iki kiganiro ni mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha amaraso Yesu Kristo abatwikire murakoze